Igiki kikugenza muri uru rugo? Sabrina, mwiriwe. Amakuru se? Uragenzwa n'iki? Sabise, nagusabye urukundo, reka ndagukunda njyewe. Ako se kaborozi, igihe nakwiyemeye ahangaha ntabwo wumva. Nkunye ndagukunda, aho wajya hose nagukurikira. Ariko se ahantu hose uzajya ungendaho, ngaho kuvoma, ngaho gusenya, ngaho ku ishuri, none no mu rugo urahaje kweri? Reka ndagukunda Sabrina, ndagukunda. Ako se kaboroza, we nta n'isoni uba ufite kweri? Reba nk'ubu ukuntu wambaye ibirenge, basi nta n'isoni ugira ko uje kwa nyoko bukwe? Ibirenge se, ibirenge, urukundo ruba mu birenge. Oya, no, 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 njye ntabwo nakundana n'umuntu nkawe. Reba kweri, wambaye ibirenge, nta nkweto ugira. Urukundo ntabwo ruba mu zaracitse ejo bundi. Wabuze akazi se basi ngo ukorere n'amafaranga ugure izindi? Uko ngiye zincikiraho, uko ngiye zincikiraho, ariko rero ntabwo byambuza kugukunda. Nariyogoshesheje, nkwereke. Reka, reka. Nariyogoshesheje ejo bundi, ariko ndagukunda pe n'umutima wanjye wose. Oya, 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 kaboroza we, narakwiyamye, narakwiyamye cyane. Ahubwo se ubu mama nsanze hano ndi kumwe nawe yavuga ngo iki? Mama wawe se yajyana umutima Kandi wawe? yarambujije. Wankunze se mama Oya. wawe se? Da, oya. None se yarakubujije, aranze? Ubu se Njyewe. mama yakemera umukwe wambaye ibirenge? Ku Mana yanjye! Ngo yagutereta harya kuki gihe ngo ujyanye akamodoka na moto? Ubu se ntafite inkweto ntabwo wankunda, eh? Ubu se wowe basi nta nubwo wigirira impuhwe, amabuye se ntabwo waje kwica ubundi ubu ngubu? Amabuye nyine yagendaga nyica nkahita nibuka urukundo rwanjye ngukunda, uko anyishe. Urukundo, Uko anyishe. urukundo. Uko anyishe nataka nkumva hajemo wowe, uko anyishe nkumva hajemo wowe. Ese kuki utemera kunkunda, eh? Ubu waje umuhanda wose n'ibirenge ngo uje kureba Saburine? Iyi njya kureba umutima wanjye Sabrina. Kweri? Umutima wanjye Sabrina. Njye Nihebe. nta rukundo ngufitiye rero. Uyu muhungu niwe wa wundi wari kuza kuyora ibishingwe. Mami, ubwo nanjye sinzi aho aturutse pe, ahubwo nakwibwira. Mami, njyewe nitwa Kaboroza, nitwa Kaboroza. Ubusanzwe nkaba nkundana na Sabrina. Ngwiki? Ngukundana nande? Na Sabrina, umukobwa wawe. Mwahuriye he? Nje ndi kumubwira, tumaze iminsi duhura, ariko umwaka urukundo nkabona ntabwo ari kuruma neza, ariko ubu narenze kugira ngo ngere duteretane tubihuze. Se wowe, Ubundi- iyo wirebye wowe ukareba n'umukobwa wanjye, urabona wakundana n'umukobwa wanjye wowe? Mama, twakundana, turanaberanye, ureba neza cyane, turanaberanye. Umva, njye nari nzi yuko waje kuyora bino bishingwe biri hano mu mbuga. Utabasha no kwigurira bodaboda, wowe watereta umukobwa wanjye? Ntabwo watereta umukobwa wanjye, ishwi. Si ubwo amagambo nyuka ari kugenderaho ni koko nawe urashyigikiye koko? Nayashyigikira. Njyewe numvira mami ibyo avuga byose, n'ese ubundi ubwo arakubeshyera? None se ubwo uzajya unkunda ugendeye kuri mama wawe? Ukunda se? Wankunze. Ahubwo ndanagukunda, nzanagukunda. Ajya ngo ni kwa gufata mu nyosha ngo bidahita. Reka nkubwire, nutankunda Mana, ngewe gusa nzagukunda, nzagukunda pe. Ese wambabariye ukankunda? Ntabwo ngukunda, nushaka ukureye amaso. Wambabariye ukankunda? Ese ubundi wowe nta n'ubwo wumva ibyo mami yakubwiye? None se ubu uzajya uvuga unkunda ugendeye kuri nyoko, wagize wankunze ku giti cyawe? Nakubwiye ngo mami ndamwumvira icyo yambwira cyose. Yego. Ariko sha, ariko ubu ngubu urumva mu mutwe wawe uri muzima, umeze neza? Nimba unyanze ntacyo, reka ngende, ahubwo tuzahurira no ku mihanda hose, ubwo tuzongera tubivugane, ubwo uzambwira. Hasi reka nkubwire, njyewe ndagiye. Ariko uzabyigeho, njye ndagukunda, urabizi. Njye ndagukunda, urabizi ko nzahora nkukunda igihe cyose. Ariko se na n'ubu ntabwo urumva ibyo bakubwiye? Ibyo bambwiye se uragendera kuri nyoko? Ahubwo va ahangaha ugende bikiri amahoro. Waretse kunkunda ariko ugendeye kuri nyoko. Taha bikiri amahoro. Urankunda. Njyewe ntabwo nakundana n'umuhungu wambara ibirenge. Ibirenge ariko niho urukundo ruba. Ubuse ko ari mama wiyizeye, papa aje wavuga iki? Agakaya gakoma, ntukajye unkunda ushingiye kuri nyoko ariko. Njyewe mami ndamukunda, ibyo yambuza byose nabikurikiza, ibyo yambwira gukora nabikora. Mu gihe yakwanze, taha. Sawa, ariko uzajya unkunda ugendeye kuri nyoko ariko. Hakuno muginga aranshakira iki mu rugo rwanjye? Uragenzwa n'iki mu rugo rwanjye ko nakwiyamye? Ikintu kikugenza muri uru rugo ni igiki? Ni igiki kikugenza muri uru rugo? Sinkushaka ahangaha, ahubwo kura uburenge ahangaha. Sinkushaka mu rugo rwanjye. Niyo mpamvu abakobwa b'iki gihe basigaye babyara batugejeje igihe. Muranyirukanye mumenaho n'amazi. Buretse nta kibazo sha, ibyo munkoreye igira so yitubwa indi, ntayo nzabereka umunsi nagafasha nanjye nkagatera inda, muzabishima sha.